Muri eta majoro y'igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo mu makuru y'ubutasi bahaye abayobozi bari barinze neza ikigo kitwa Kasondo kiraho bita Kanyabanyonga biremezwa neza ko byatumye havuka ikindi kibazo gikomeye cyatumye abayobozi ngo bahunga bagata intwaro ndetse n'ikigo cya gisirikare nyuma yo kumenya neza ko ibitero bya M23 bigiye kubibasira. Inkuru yageze ikinca sikongera gucikisha igikuba mu buryo bukomeye ciwo bagahita hamagara ciko citambwa ati irukanke neza cyane ugende ubwira abo bayobozi basubire mu birindiro byabo nibaramuka bifashe bose tuzabahana bikomeye twihandikiriye tuzabafata nk'abagambanyi batumye igihugu cyacu cyongera kubura ibirindiro bikomeye nk'ibya Rwindi. Ibi byose nabyo byakomeje kuba inkuru mbi ku butaka bwa Kongo katuze tuguhe ibyo operasiyo ikomeye cyane yongeye kuvugwa neza ku butaka bwa demokarasi ya Kongo mu buryo bukomeye. Ariko nanone ku rundi ruhande turakwinjiza neza aho bita Kibirizi na gace bivugwa neza ku kari karimo intambara ikomeye ndetse M23 ishobora kuba yagatakaje. Ariko amakuru y'ingenza tugezeho aremeza neza uko operasiyo yose yagenze nyuma y'uko Wazalendo icikisha igikuba igahamagara neza mu biro bya Perezida Félix Antoine Tshisekedi ni muri eta majoro kare kuri rufito. Bazi neza ko aka gace bamaze kukigarura mu buryo bweruye ariko bigatangazwa neza ko ibi byari uburimanganyi bukomeye bwo kwishakira amafaranga ibyatumye bohereza abasirikare bo guhiga abo basirikare babeshe bikomeye kugeza kuri urwo rwego. Ibi ngibi nabyo bikomeje kuba ikindi kibazo kiri kumvikana neza ku basirikare ba se kugeza ubu bari gushinjwa uburimanganyi bukomeye ngo bw'uko batsinze imirwano kandi atari byo yakomeza gutera urujijo abakomeje gutegura ibikorwa bya gisirikare kugeza ubu ku butaka bwa Kongo. Bari kuvuga neza ko ibikorwa byo kuyobya ingabo ndetse no kuvuga amakuru atari yo byose ngo byakomeje guhinduka ikindi kibazo kiri kubangamira ibikorwa bya gisirikare ndetse ku ruhande rwa leta. Byose ni inkuru zikomeje kuvuga ku butaka bwa Kongo. Ariko nanone ku rundi ruhande twinjire neza igoma rwagati. Biremezwa neza ko bimwe mu bisambo ngo by'umuhinde bikagaragara muri video twongeye kubagezaho mu nkuru zacu byamaze gutabwa muri yombi nyuma ya operasiyo zidasanzwe za turutse bukuru. Bivugwa neza ko nibadafatwa uwo bita Peter Chirimwami uyoboye umujyi wa Kivu y'Amajyaruguru hani Goma agomba guhita yirukanwa ku butegetsi bwangu nawe yateguye operasiyo simusiga birangira bataye muri yombi. Katuze tubikubwire neza gatanu kuri gatanu. Si ibyo gusa ariko nanone M23 gahunda yayo ngo yakomeje gufata Goma ngo nta gishobora guhinduka na kimwe mugihe ngo bakomeje kwitondera urugamba rwo gukomeza kuzanwamo ibikoresho bya gisirikare byinshi. Ubufatanye bw'amahanga bukaba bwakomeje nabwo kwiyongera mu gihe Ububiligi bwatangaje ko bugiye gukora bwabaga bwose bugafatanya na leta ngo ku buryo umujyi wa Goma utagomba kwigarurirwa n'inyeshamba. Byose ni mu makuru akomeye ku mutekano politiki na diplomasi tugiye kugarukaho neza gatanu kuri gatanu. Aho rero hose inshuti yacu akadasohoka tuguha ikaze ku muyoboro mugari w'amakuru agezweho. Nanone kandi ngwino tubane ubane natwe ukanda subscribe kuri butomo tugukore no kunzugira tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye tuguha ikaze. Abayobozi bakuru bakora ibikorwa bya gisirikare ndetse bagakura ingabo ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo bakomeje gutungurwa byeruye n'uburyo abasirikare babo ngo ari ibigwari bikomeye ariko cyane cyane mu guhagarara neza ku makuru bahabwa avuye ibukuru ariko cyane cyane ajyanye n'ubutasi. Bivugwa neza ko telefone yaturutse neza muri Minisiteri y'Ingabo kwaciwe we yahamagaye abayobozi bari mu gace kitwa Kasando ahangane mu kigo cya gisirikare cyaho bitakanya Kanyabanyonga bababwira neza ko imyiteguro babamazemo iminsi zo gushaka kugaba ibitero ku mutwa M23 mu gace ka Rwindi gukusanya intwaro za BM21 zo kuzagaba ibitero simusiga ngo byo kwigarura ibi birindiro ngo M23 yamaze kubimenya ngo ndetse iri gukora iyo bwabaga bwose yazanye special forces zigomba kubanza kubarwanya mbere y'uko bagabaho ibitero bikomeye byo kubasenya. Ibi byose ngo n'imyiteguro yari maze hafi ibyumweru bitatu iyitegurwa mu buryo bukomeye ngo ku buryo yagombaga kuzagira ingaruka kuri ibyo birindiro ndetse ngo bakanagira no mu duce dutandukanye turimo kwita Mayamoto ahavugwa ngo abasirikare benshi nabo ba M23 ngo bari muri utwo duce. Ibi byose ngo bikaba byari bizwi neza n'umutwe M23. Ariko amakuru yavuye ibukuru yahamagaye abayobozi bari muri icyo kigo cyitwa Kasando bababwira neza ko kugeza ubu M23 yamaze kubitegura mu buryo bukomeye ndetse ko bagomba no kwitegura ibitero ngo maze bagahangana bikomeye. Ariko icyatunguranye ndetse cyumvikanye neza nk'ubugwari bukaze cyane ku basirikare ba Kongo n'uburyo abarwanyi bahise bahunga bagata imbunda abandi bagata n'ibyo bifaro bikaze cyane n'ibyo bimodoka bya gisirikare byitwa BM21 ku buryo ngo M23 ibishaka gukomeza imirwano iba yafashe n'iki kigo cya Kanyabanyonga cya Kasandi itarwanye. Ariko ngo ntago haramenyekana impamvu ngo itagifashe mu buryo bweruye nubwo bivugwa neza ko abasirikare kugeza na n'ubu bahunze bataragaruka. N'amakuru yamaze kugera ikincasa bivugwa ko M23 yabanje gushimashima ho gakeya ikagaba ibitero simusiga ariko bivugwa neza ko bitigeze bisubizwa na rimwe mu gihe bivugwa neza ko abasirikare ngo bazi gukoresha n'izo ntwaro zikaze zitwa
kitwa BM21 batigeze bagaragara na gake, ariko kano kanya bikaba byemezwa neza ko bamenye neza aho bahirereye, aho bivugwa neza ko bahunza benshi bakajyaho bita Kirumba, aho ngo bari kwiruka kibuno mpamaguru n'ibikoresho bya gisirikare, nga benshi bakaba bahunze bakoresheje ibifaro ndetse bafite n'abayisikoti bake, ngo ku buryo ngo icyo kigo bivugwa neza ko ari cyakasando cyasigayemo abasirikare mbarwa, ngo nabo kandi bashobora kwirwanaho gakiya cyane. Geze ubu E23 ikaba iri kwitegura uburyo kishobora kwataka iki kigo ngo ikongere ikakigarurira mu buryo bukomeye. Byose byakomeje kuba inkuru zakomeje gushegesha Kinshasa mu buryo bukomeye, naye itamajuru yamaze gutanga aya makuru ahubwo agahinduka ikibazo gikomeye cyatumye abasirikare bagaragaza ubugwari buhambaye, mu gihe bakomeje gushinjwa neza ko ibikorwa bya gisirikare byose bamo ku butaka bwa Congo bisa nk'aho babihabahatira nta n'umwe ubishaka, ariko ngo ibi bikaba bigomba kujya bibagiraho ingaruka zikomeye zirimo gutabwa muri yombi bagakatirwa urwo gupfa, bikaba ngo ari byo biri kunurwanurwa kuri aba basirikare ngo bamaze guta urugamba badashobora no kujya kongera kujya mu gisirikare, kuko bazi neza ibishobora kubabaho karagahomamunwa, byose bigakomeza kubera igihurizo rikomeye igisirikare cya Congo kiri gutakaza ubunyamwuga nk'ubwo ngubwo bwose bukomeje kumvikana ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Congo. Ariko nanone ku rundi ruhande twinjire neza muri operasiyo ikomeye yaho bita Kibirizi, aho byavugwaga neza ko kugeza ubu abasirwanyi na koalisiyo yose ya FARDC ngo yamaze kwigarura uwo mujyi warumaze iminsi maboko y'igisirikare cya E23, ndetse ngo wavugagwamo na bariyeri nyinshi z'iki gisirikare ngo cyari giri gutuma neza abasirikare b'abarwanyi b'abazalendo batawinjiramo, ariko ngo ubwo bagaragazaga amashusho bayafata bemeza neza ko bamaze kuwufata bakanagaragaza bari mu bitaro neza ngo biri muri ako gace, ngo burya barashe hejuru maze ubundi bahita bohereza amafoto ndetse na video y'Kinshasa ati twamaze kwataha byarangiye. E23 kuzi kubita nta by'imikino birimo abarwanyi bakuye imishwaro, maze ubundi ng'Kinshasa bari bamaze kohereza urufito kuri abo basirikare ba wazalendo, byose babimenye bahindura isura ndetse barabiha mu buryo bukomeye, ku buryo umuyobozi wari uyoboye abo bakomando muri ako gace ari guhigishwa uruhindu mu buryo bukomeye nyuma yo koherezwa ku koalisiyo y'igisirikare cya FARDC ngo kigomba kumufata, ngo kuko ngo ari igisambo gikomeye ngo cyatanze amakuru atariyo ibukuru, kandi ngo ibi byose ngo bikaba ari ibikorwa bikomeje kuranga abasirikare ba Congo ngo basige bahabwa agahimbaza musiki gusa ngo ari uko bafasha agace ariko kose ku butaka bwa Congo, mu gihe ibikorwa bya gisirikare bikomeje kurimbanya byose ngo bifite traumatizeri yuko E23 kwa kuduce ngo ariko gukora imirwano kugeza ku butaka bwa Congo kwakomeje kumvikana nk'aho ngo kwaba gufite agaciro ngo ku basirikare ndetse no ku benegihugu ba Congo, kugeza kuri aka kanya bategereza insinzi ikomeye ku basirikare ba Congo, ariko ngo bakayibura kugeza kuri uyu munsi bakaba bakomeje kwitwara nabi ku rugamba mu bikorwa byose barimo bafatanya na koalisiyo zabo zose za gisirikare zemejwe neza ko zitagishoboye ibikorwa byose biri ku butaka bwa Congo nk'uko bikomeza gutangazwa. Ariko natwe twinjire neza mu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru, aho E23 kugeza ubu ngo ikomeze gushakirwa abafatanyabikorwa benshi bagomba kuyikura mu duce neza dukikije Goma, mu gihe igihugu cy'Ububiligi ngo kigomba gukora n'ingabo za Congo hesitarwa ibikoresho bya gisirikare ngo bigezweho birimo radari zigomba gutuma neza ngo E23 itongera gukora igikorwa icyo ari cyo cyose cyatuma hari igisasu cyangwa se icyo ari cyo cyose gikandagira mu mujyi wa Goma ngo gicishijwe mu kirere cyangwa se ku butaka, haba kompara cyangwa se ibisasu binini bya Misiri. Bikavugwa neza ko igihugu cy'Ububiligi kigiye gukorana na Congo kigisha abasirikare babo gukoresha intwaro za BM21 bafite ku bwinshi, ngo ariko tageti zazo ngo zigahinduka intambara ikomeye yuko ngo badashobora guhamya neza mu kica abasirikare. Ibi byose ngo nabyo bikaba ari ikibazo ngo abasirikare ngo bafite kugeza kuri aka kanya cyatumye ngo batsindwa bikomeye ngo kandi batunze intwaro zikaze kugeza kuri urwo rwego. E23 yigiye ngo umuvuno wo kuzikwepa kugeza ubwo ngo zidashobora no kurasa mu musozi uwo ari wo wose, ngo agire n'umusirikare wa E23 wapfira ngo kuko bazi neza kuzikwepa mu rwego rukomeye, mu gihe ngo bamaze iminsi bamenya neza ko igihe zigiye kubarasa cyose bazi neza uburyo bwiza bwo guhita bazikwepa ngo nizongere no kugira icyo kizibatwara. Ibyo ngiye gutuma igisirikare ngo cya Congo cyongera gucika amazi mu buryo bukomeye ngo ku buryo ariyo ntwaro zifashishwaga kugira ngo zirashishwe, ariko byose byakomeje kuba inkuru z'akasamutwe ku butaka bwa Congo. Ariko twinjire neza i Goma muri operasiyo idasanzwe yahawe uwo bita Peter Chirumwami yo guhigisha uruhindu bukware ibisambo bibiri by'umunyamahanga bivugwa neza ko aturuka mu gihugu cy'Ubuhinde urufito rw'amadolari, maze ubundi bakanamugirira ku muhanda rwagati muri video yakomeje kugaragara ku mihanda yose y'igisirikare cya FARDC. Bikavugwa neza ko ibyo bisambo bikuru byari byaturutse muri FARDC, ibindi bigaturuka muri wazalendo, bikifatanya ari bitandatu mu modoka nabwo byari byibye. Ibi byose bikaba ibyaha bihambaye by'igisirikare kikomeje gushinjwa. Bivugwa ko Special Forces z'igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Congo yakoze iyo bwabaga bwose ihigisha uruhinda aba bagabo, bivugwa neza ko
bagaragaye kuri video maze ubundi barabahiga koko ivumbi riratumuka kugeza ubwo bafashe babiri muri bo maze ubundi bigaragazwa neza ko bamaze kubacakira ibyemejwe neza ko ari bwo buryo bwiza bwagombaga kongera guhoshura icyo kibazo mu gihe abahinde ngo bari bamaze gutangaza ko bagiye kwikurikiranira iby'iki kibazo by'abenegihugu babo bakomeje kwamburwa ndetse ngo bikaba byari bigiye guhabwa agaciro kanini ku bukungu bwa Kongo ndetse n'abashoramari bagenda ngo bacike intege kubera ubujura bukomeje kurangwa muri iki gihugu ndetse bugaragara ko ari ubwicanyi buhambaye indengakamere bushobora gukomeza kwibasira abaturage batari abo iki gihugu byose byakomeje kuba inkuru mbi ku butaka bwa Kongo sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande The Kenya Air Force has constituted ni inkuru y'agahinda gakomeye yongeye kumvikana neza ku butaka bwa Kenya ko General François Omondi Ongora yamaze gupfa azize impanuka y'indege yabereye imbere mu gihugu rwagati mu gihugu cya Kenya byavuzwe na President William Ruto mu gahinda kenshi no mu magambo akakaye cyane turi buze kugarukaho neza gatanu kuri gatanu muri aya makuru yacu ariko nanone ku rundi ruhande twinjire neza ku butaka bwa Demokarasi ya Kongo tubabwire neza ko CH-24 zari zaratanzwe n'igihugu cy'Ubushinwa zikaza kuraswa ni gisirikare cya M23 mpaka zishize ubu tuvugana igihugu cy'Ubushinwa cyongeye kubashumbusha indi mpani ikomeye cyane ya za drone karaha butaka bivugwa neza ko nazo zamaze gukandagizwa neza ku kigo cy'imirwano ku butaka bwa Rwanda Demokarasi ya Kongo zije muri operasiyo zitandukanye ngo zo kwirukana abarwanyi ba M23 mu bice byose barimo ku butaka bwa Rwanda Demokarasi ya Kongo byose katuze tubikubwire neza gatanu kuri gatanu ariko nanone ku rundi ruhande Perezida Félix Antoine Tshisekedi yamaze guhabwa mu buru ukomeye na Bintou Keita ukuriye umuryango wa Monisiko neza n'ubutumwa buri kuri iki gihugu bwa UN amubwira neza ko ibibazo bikomeje kugariza igihugu cya Republika ya Demokarasi ya Kongo itoroka ry'abasirikare ndetse no guhonyora uburenganzira bwa muntu bikomeje kumvikana mu gihugu cye byose biri guterwa n'ibibazo bikomeye byatewe n'igihano cy'urupfu kugeza igihugu cye cyamaze kwemeza amusaba kugikuraho afatanyije na Perezida wa Kanama gashinzwe amahoro ku isi ndetse n'uburenganzira bwa muntu byose byabereye mu biro bye ikinshasa katuze tuguhe iby'inkuru neza gatanu kuri gatanu sibyo gusa ariko none ku rundi ruhande Masisi y'urucuru ni ibice ngo byamaze guhabwa neza abarwanyi ba FDLR bababwira ko kubitsindira ngaruguhita babiyobora byihuse bityo rero ngo imirwano bagomba kuba barimo byose yo kurwanya M23 igomba kubishingiye kuri iyo ntego ngikomeye cyane ngigomba kuranga umurava ndetse n'umuhate w'abasirikare bagomba gukorana ibyo bikorwa byose byamaze kuba indi nkuru ya kasa mutwe turi buze kugarukaho neza gatanu kuri gatanu turi bwinje ariko nanone mu nkuru ikomeye yongeye kwandikwa mu gihugu cya Kenya bivuga ku basirikare 10 bagabye igitero simusiga kuri sitasiyo ya polisi bagiye kubohoza abagenzi babo bari bafashwe babasirikare byavugwa neza ko bataye muri yombi na polisi y'igihugu bwo bafaga neza ngo kuvoma bari mu kigo cya gisirikare ibyamaze kuba indi nkuru mbi yatumye ngo n'igisirikare cyose gihaguruka mu bayobozi bakuru maze bakongera bakabahuza bamwe mu basirikare ngo bamaze gutabwa muri yombi katuze tugaruke neza kuri aya makuru gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye ku mutekano politiki na diplomasi cyute yacu akadasoka uhereye hose turongeye tugwaye ikaze muri aya makuru atandukanye ngwino nanone ubane natwe kandi subscribe buri kuri butumwa tugukore no kunzogera tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye tuguhaye ikaze ni inkuru y'agahinda gakomeye yongeye kumvikana neza mu gihugu cya Kenya ivuga neza ko umugaba w'ingabo z'igihugu cya Repubulika ya Kenya yamaze gupfa azize impanuka y'indege uwo nta wundi bamwita François Omondi Ongora witabye Imana aguye mu mpanuka y'indege ya Kajugujugu bivugwa neza ko iyi ndege ya Kajugujugu yarimo n'abandi bofisiye bagera ku 9 ariko hakarukokamo abantu babiri mu jambo rya Perezida w'igihugu cya Kenya Bwana William Ruto yemeje neza ko iyi mpanuka yabaye mu masa 8:20 mu gace kitwa Sindai kari hagati y'uturere twitwa Engrayo Makweti aho bita muri West Pokovu mu birometero bikeya bigera kuri 400 gusa kugira ngo ugire mu rwa mukuru na Nairobi y'igihugu cya Kenya ibi ngibi rwuto yabivuze ko ababajwe n'urupfu rwe General Angola ngo yari umugabo w'intwari cyane ngo ukomeye mu gihugu cya Kenya ndetse wafatirwagaho n'urugero ngo yakoze ibikorwa byinshi by'ubutwari ndetse kugeza ubu ngo igihugu cye ngo cyamaze gushingurwa n'urupfu rwe mu buryo bweruye mu magambo ya William Ruto n'umubaro mwinshi arihanganisha bene igihugu ndetse akanabasaba guhita bamanura amadarapo byihuse akagezwa muri kimwe cya kabiri ndetse n'abari mu butumwa bw'amahoro bakabigenza uko nka kimwe mu kimenyetso kigaragaza neza kubaha umwe mu bayobozi bakomeye bari bayoboye igisirikare cye kugeza
kuri aka kanya utakibarizwa mu mwuka w'abazima bitewe n'iyo mpanuka. Byose ni inkuru ikomeje gushingura mu Banyakenya kugeza kuri aka kanya. Si ibyo gusa ariko nanone natwe twinjire neza ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Biremezwa neza ko igisirikare cya Kongo FARDC cyamaze kwakira CH-4 indege zibarirwa muri 6 n'ubundi zatanzwe n'igihugu cy'Ubushinwa zije gusimbozwa indege n'ubundi bibarirwa muri 6 zivugwa neza ko zarashwe n'igisirikare cya M23 mu bikorwa bya gisirikare barimo mu bice bitandukanye byose by'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Inkuru dukesha ibinyamakuru byinshi bitandukanye yemeza neza ko byibura amasasa 12 n'igice aribwo izi ndege zamaze gukandagizwa neza mu rwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru ku kibuga cy'indege cya Goma, maze ubundi ngo ziteguye kujya muri operasiyo zitandukanye zo guhasha inyeshamba za M23 mu bice bitandukanye. Kugeza ubu bamaze kwataka ariko cyane cyane ngo mu gace ka Goma mu misozi itandukanye irimo Ndumba ndetse no mu misozi ya Sake, imisozi ya Bweramana ndetse n'ahandi habarizwa iki gisirikare kugeza ubu kiri gukomeza gukangarita mu buryo bukomeye. Ababonye kwigamba ndetse no kwishongora kwa FARDC bongeye kwemeza neza ko n'ubundi ntacyo bivuze, kuko neza rizatanzwe mbere bivugwa neza ko zarizanaguzwe neza kukayabuka amafaranga na Perezida Félix Antoine Tshisekedi, zahanuwe n'intwaro zikaze zihanura amadrone bivugwa neza ko zitunzwe n'igisirikare cya M23 bice bitandukanye birimo Bunagana ndetse bikaba n'ibice bya Masisi. Ngo izi ntwaro ngo zishobora kuba zarujujwemo mu buryo bukomeye zitwa Erobita kabiri zaturutse mu gihugu cya Israheli, ariko bikavugwa neza ko ari impano bitazwi neza ngo yaturutse hehe M23 itunze, ndetse ikaba ifite n'amaradari ashobora kumenya neza aho izo ndege ziherereye ndetse n'aho zigurukijwe. Kugeza ubu bikaba ngo ari kwitonderwa gikomeye cyane ngo kuko bishobora kuba ari nkabyo bigiye kuba nk'ibyabaye ko ngo izi drone zidafite icyo zivuze kinini ku rwandongo ya M23 mu gihe ngo yizeye neza intwaro zayo za gisirikare ngo kandi zifasha gukora ibikorwa byayo byose na operasiyo zikomeye zo kwivugana ibyinshi mu bikorwa byose bya FARDC biba byagejejwe ku kibuga cy'imirwano ku butaka bwa Kongo. Byemezwa neza ko igihugu cy'Ububiligi ngo cyemeje ubufatanye bubweruye n'igisirikare cya FARDC kandi bazakomeza gukorana na leta mu bwumvikane ndetse no mu budasa, ngo ibikomeje kuranga imikoranire ngo ikomeye. Kugeza kano kanya abayobozi b'Ububiligi biremezwa neza ko aribo bari buze gutanga abapayiroti bizi drone ngo bagomba kuzazikoresha mu bikorwa bya gisirikare, ngo kubera ko ngo izakoreshejwe mbere ngo zishobora kuba zarakoreshejwe nabi gukwepeshwa maradari ndetse n'ibisasu ngo bikabananira, bityo ngo ubunararibonye bukeya bwari bufitwe n'abasirikare ba Kongo batujwe n'abashinwa ngo aribwo bushobora kuba bwarahombeje iki gisirikare mu buryo bukomeye. Ubufatanye mu bya gisirikare n'igihugu cy'Ububiligi bivugwa neza ko ngo ari ubufatanye bushobora kuba bwaracuzwe n'abacurabwenge, kuko bivugwa neza ko Perezida Félix Antoine Tshisekedi yamaze kujya gusaba inama zikomeye z'uburyo ngo ashobora gutsinda mutwa M23 bakamwibutsa ko drone aricyo gikoresho cya mbere. Yongera kujya kwibutsa abashinwa ko bamuha mu gihe ngo akomeje gupfusha abasirikare benshi mu bikorwa byinshi bya gisirikare biri mu butaka bwe, ariko cyane cyane mu burasirazuba bwa Kongo ahari kugerageza guhangana n'umutwa M23 mu bice bitandukanye kugira ngo wirukane burundu ntuzongere kugaragara ku butaka bw'iki gihugu, nubwo bikiri inkuru mbi kuri we ikomeza kumugeraho mu bice byose bitandukanye agabamo abasirikare be ngo bajye kugaba ibitero simusiga ku basirikare ba M23 bamaze kurya karungu bikomeye, ndetse kugeza ubu bari mu marembo ya Goma baza kuwinjiramo vuba na bwangu. Byose bikomeje kuba inkuru za kasa mutwe ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ariko nanone ku rundi ruhande, Bintou Keita aherekejwe na mugenzi we ngo ukuriye akanama gashinzwe ngamahoro ku isi akanakura n'uburenganzira bwa muntu bamaze kwakirwa mu biro bya Perezida Félix Antoine Tshisekedi mu butumwa bwihutirwa cyane bari bamugiye kumugezaho, bamubwira neza umuvuduko M23 iriho ndetse bakanamugezaho n'impungenge ngo abaturage batewe bikomeye n'igihano cy'urupfu gikomeje kumvikanisha ikindi suri ikomeye ku butaka bw'iki gihugu ngo agomba gukuraho mu gihe igihugu cye gikomeje kujya mu kangaratete. Ngo bamwibutsa neza ko kugeza kano kanya igihugu cye ngo nta kindi kintu ngo gishobora na kimwe kugeraho igihano cy'urupfu kigishirwa mu bikorwa, ngo kandi abaturage bari kugitinya mu buryo bukomeye. Usibye nibyo ngo n'abasirikare bo ngo byabaye agahomamunwa ukwiyongera ngo kwa abasirikare baturutse igisirikare bigira mutwa M23 bishingiye kuri iki gihano ngo cy'urupfu biganashingira ndetse no gutinya ko ngo bashobora kuzahanwa bikomeye, bigashingira no ku bindi byinshi ngo iki gihano cy'urupfu ngo cyateje ibibazo bikomeye ubutaka bwe, bityo ngo kugikuraho ngo nibwo buryo bwiza ngo bwatuma abasirikare bamugirira icyizere abaturage nabo ngo bakagarurwa neza mu mahoro. Ibi byose ngo bikaba ngo ari igihano ngo gishobora guteza ibibazo bikomeye, bityo ngo MONUSCO isanga kugikuraho aribwo buryo bwiza bwo kongera guhuza urugwiro ngo abaturage ngo ndetse no kubafata neza. Ibyo Perezida Tshisekedi adakozwa bitewe n'ubugambanyi bwinshi burangwa mu gihugu cye, kurya ruswa n'ibindi byinshi akomeza kwemeza neza ko
byamunze igisirikare cye bityo gushiraho igihano cy'urupfu ari uburyo bwo gukomera ngo ubwo bugizi bwa nabi bukomeza gukorwa umunsi ku wundi ngo kandi n'ababwishuramo bose ngo bakazahabwa ikigihano uko byagenda kose ariko ngo bamwe bashobora kubabarirwa igihe bashobora kuba bisubiyeho ibi byose byagaragarijwe neza banashwishwa uburiza Monisiko yarizanye ngabashinzwe amahoro n'ibindi ibyo byose ngo bemeza neza ko ngo ari propaganda zo mu burengerazuba bw'isingo badashobora gukurikiza Gisekedi abakurira inzira ku murimana nabi cyane byose byongeye kuba inkuru mbi ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariko nanone ku rundi ruhande FDLR n'inkozi z'ibibi zasize zikoze jenoside ku butaka bw'u Rwanda zongeye guhabwa mesiyo zikomeye na Perezida Félix Antoine Tshisekedi wazigabiye Rucuru ndetse na Masisi azibwira neza ko bakirwana bakahafata mu bice bitandukanye E23 igenzura dore ko duce twinshi ifite turi muri ako gace ngo bagomba guhita batugenzura maze ubundi bakatubaha bakatugira utwa bakajya biberamo ngo bagatuza bagatemaza bakacungira umutekano ngo dore ko bamaze kwizerwa mu gisirikare ngo bitewe n'iminsi myinshi bamaze bahangana n'umutwa E23 utaraboroheye na gato cyangwa se ngo bakinishe mu bikorwa byabo byose bya gisirikare byabaranze kugeza n'aka kanya benshi basesenguzi bemeza neza ko ngari uburyo bwo kubatera umurava kugira ngo bakore ibikorwa bya gisirikare batitangiriye itama mu gihe byamaze kwemezwa neza ko benshi muri bo bamaze koherezwa mu bice bitandukanye ngo bajye kwirukana E23 nubwo intambara ikomeje kubiyanga kuri bo kandi kabananira mu buryo bukomeye byose bikomeje kuba inkuru z'akasa mutwe ku butaka bwa Demokarasi ya Kongo si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande